Ni amapera naciye, aya ni amapera naciye ku giti. Ugomba gushaka amapera ahiye asa neza. Dufite igiti aha ngaha mu rugo, dufite igiti. Narebye rero nsanga ari guhundura, nsanga ni ngombwa ko agomba guhundura ari uko mbakoreye akantu k'agashya. Confiture, ambereka igiti cyacu cy'amapera. Ari gushiraho ariko murabona ko akiriho make make. Yari ariho menshi, amaze gushira. Iki ni igiti cyacu cy'amapera. Nyango mbereke aho mba nayaciye kugira ngo murayabona aha ngaha. Aya ni amapera nubwo inyoni ziba zitayamereye nabi. So ngiye kubereka rero ukuntu umuntu akora confiture y'amapera. Biroroshye cyane, biroroshye. Ni manini kandi araryoha no kuyarya nk'imbuto. Umva, abantu bashaka azambwire mbazane atarashiraho neza ko agiye gushiraho. So reka dutangire. Rero ngiye kuyoza ko ntago wateka utayogeje, abasa naho maze kuyoza. Igisigaye ni ugukuraho utu tuntu tw'utwanda tugiye turiho, n'utu ngutu turi hasi muratubona. Ugomba kudukuraho tugaragaza umwanda w'umukara kugira ngo amapera yawe atazahindura ibara. Kubera uburwayi bwateye nyine urabona ko aba yazanye utuntu tw'utwiso, ariko tuno dukuramo ugakoresha igice kizima. Uko bimeze muri ino minsi. So reka dutangire nyashobore. Nimara kuyashobora ndabereka uburyo nabwo arabasa, hanyuma nkurikizeho process ikurikiyeho. Murabona ko umaze kuyahata hanyuma no kuyashobora neza, arasa neza. Igisigaye ni ugukatamo duto duto. Ugenda ukatamo duto duto, si ngombwa ngo ukate binini. Murabona ko ndangije kuyakata. Ni amapera asa neza. Buri gihe jya wibuka gukaraba intoki mu gihe ugiye gutegura ikintu. Murabona ko uduce maze kudukata. Igisigaye ngiye kuyatogosa. Ngiye gukoresha ino safuriya, ndasukamo ibikombe 2 by'amazi bitewe n'uko amapera angana. No kugereranya ko ntabwo nigeze nyapima, sinzi ibiro byayo. So nawe uragereranya ukareba ukavuga ati mfite amapera 10 ndakoresha ikirahure kimwe. Ngiye gushyiramo amazi hano. Hanyuma uyacanire, namara kubamo akazuyaze ubone gushyiramo ya mapera twakataguye. Urabona ko amazi yamaze kuba akazuyaze, urahita usukamo ya mapera yawe yose. Ugomba kuyacanira byibuze iminota 30 agatogota kiriya gihu kikoroha, kuko gusya imbuto ntabwo biba byoroshye. Murabona ko ari gutogota kandi arasa neza. Tugiye kuyakuraho hanyuma tuyahondahonde cyangwa se tuyavangavange kugeza umubiri uvuye, hakaza ikintu kimeze nk'igikoma dukoresha akayungirizo. Amapera yacu rero amaze guhora. Tugiye kuyasya. Turifashisha iyi mashini. Ni gukoresha iyi blender, niyo nziza ko niyo ibisya neza. Confiture yacu cyangwa se amapera yacu tumaze kuyasya, dukuyemo igiko, kiranoze kandi kirasa neza. Hanyuma ngiye kuyungurura kugira ngo ziriya mbuto mubona zibashe kuvamo. Nimara kuyungurura turakurikizaho indi step. Ugenda unyuzamo ikiyiko kugira ngo umutobe ujye hasi ukoresheje akayungirizo. Ikintu umuntu aba yanganiza imbuto ariko hatarimo izi mbuto wahita ukora step ya nyuma ugatangira kurya confiture yawe, ariko izi mbuto zabangama nyine, niyo mpamvu tubanza kuyungurura. Murabona ko umutobe umaze kuzamo nyuze mu kayungurizo. Murabona impamvu tuyungurura no kubera zino mbuto
so niyo mpamvu tuyungurura kugira ngo zivemo. Iyo umaze kuyungurura ubona umutobe wose ushizemo urazijugunya, nta kindi ziba ziri bukore. Murabona ko maze kuyungurura umutobe nweyemo no kungana. Hanyuma ngiye gushyiramo indimu. Ni indimu isanzwe nuko zino zifite ibara ry'umuhondo, ariko ubonye ni isanzwe y'icyatsi kibisi nta kibazo. Ndayikatamo kabiri. Hanyuma nifashishe kano kantu mukande kugira ngo tuyikandiremo. Indimu ikintu ifasha muri no confitire ni kugira ngo yongeremo oderi, ikindi itume itagaga. Urabizi ibintu umuntu yikoreye ntabwo haba yashyizemo amaproduit chimique. Iyi ndimu ituma iramba, irushaho kumaraho igihe kirekire nayo. Kuri ya step rero mwari mutegerezanyije amatsiko. Ushyira isafuriya ku muriro ugasukamo isukari. Isukari twakoresheje hano ni inusu yose isukari. Hanyuma ukayisukamo. Isukari igomba kuyenga. Ugomba kuyishyiramo ikiyiko kugeza ko isukari iyenze. Ugenda uvanga. Kugeza bitogose. Byibuze ugomba kubiteka hano mu gihe cy'iminota 15, kuko urabyibuka ko tuba twatetse amapera ubwayo tukajya kuyayungurura. Hanyuma twamara kuyayungurura tukaza kuri step yo gushyiramo isukari. Abantu badakunda isukari cyangwa batayimerewe bagakwiye guhita bakoresha uyu mutobe, ariko abantu bakunda isukari no kongera uburyohe muri confitire bagomba gushyiramo isukari. Tugiye kubireka kugeza bibize byibuze iminota 15. Hanyuma turaza guhita tubishyira muri jare dukoreshe ku migati yacu, ku masandwich, n'ibintu bimwe wumva nabwo wakoresha kuko confitire ntacyo byaba bikora. Wow! Confitire yacu irabonetse. Igisigaye ni ukuyiterura ku mashyiga tukayireka igahora. Yamara guhora hanyuma tugashyira mu majage cyangwa mu bicupa, icyo waba ufite cyose wifuza kuyifatishirizamo. Hanyuma byarangira ugatangira kuyishyira ku mugati. Ngiyo process ugomba gukoresha, nta kindi kirenzeho. Ubu yabaye, nimara guhora iraza gufata ibe isa neza. Murabona ko turangije muri wa mutobe wose dukuramo amacupa 3 meza. Hari iri rinini, akaza akangaka gakurikiyeho, akaza n'iri ngiri. Murabona rero ko gukora confitire y'amapera ntago bigoye, ni igihe gitoya. Make sure you subscribe and like and share, please.